nti yitekereza areba nyamwishi masa y'abantu ko niko president iyo tumusengera rero dusaba kugira ngo vision afite izagerweho n'abanyarwanda bazayigere edose apostle murashaka kwaza ikibazo cy'amatsiko wewe mu bintu mwanyuzemo cyangwa bajakunguremo amagambo mu bintu babavuze yego urumva bavuze byinshi bitandukanye hari ikintu bigeze bavuga aho waruri nawe noneho kigutangaza kurusha ibindi cyangwa fati ibyo biturutse none bese cyaba ari ikihe muri byinshi bavuze bavuga byinshi reka mane bavuze ku buzima bwanjye yego ko ndi gisambo bandika ko ndi umusambanyi yego bandika ko ndi umupfumu nkorera satani ndi umwiriminati yego bagashushanya n'amasanduku nyarimo hari nabavuze ko mwahuriye kuzimu ko twagize nakubwire ko tubana ahubwo yikuzimu ariko hari abandi bo bumva ko aribo ijana ku ijana abo ngabo barahangana ntacyo twabakorera uretse kubasengera ariko ni ikibazo dufite gikomeye itoro rigomba kwiga gusenga gusa ntituzemera ko butinganye buhabwa intebe icyo kintu kandi nticyambabaje kuko ari ukuri cyambabaje kuko bo bazi ukuri ariko baragira ngo bice imitima y'abandi cyangwa ari ukumvira kuko nari narasetinze ibintu byanjye muri mutwe nzakora ibi nziga ibi nzabyo ariko nkamenya ko Imana ishaka ngatekereza ko wayinegosiya cyangwa wayiresista kugeza igihe kureka batoke bikore njyewe rero ntiyambabaye gurugo mu buryo nza mu Rwanda yambwiye ikintu gikomeye kandi abo niyo natangiye kugirira ibibazo byinshi ufite bimwe bikomoka yambwiye ngo niwinjira mu Rwanda ugeze ka Gitunga kuko nari muri bisi mva Uganda nari mvuye Kenya Uganda ngo nugera ku mupaka muri zone netre y'Uganda n'u Rwanda upfukame uzamuna maboko ndaza kukubwira ibyo mvuga gusenga mpageze bakabivugaho mu buryo butandukanye ni ikijyanye na gukora divorce ukongera gushaka uwo mwari mwarashakanye mbere akiriho bizana impaka mu bakozi b'Imana nk'uko nari mbivuze mwebwe mubitekerezaho iki bamwe babyita icyaha abandi bakabyeza abandi bakavuga ati icyo Imana yifatanirije nta ushobora kugitandukanya abandi batari igihe abantu bahura atari Imana bafatanije bakavuga ibintu byinshi bakabafatanyura bakabatandukanye bigiye bitandukanye mwe mubivuga iki je cyo nabivuga mu byukuri bihu nizo nakubwiye ni impaka n'igihe cya Yesu n'igihe cya Yesu barabimuzaniye kuko tuzabamenya gutere icyo waruma yego ni gute tumenye abantu z'ubukuri nabikinyo umuntu na waguhanuriye nashaka kugira igihe cyose ngo mukenere izo simbuto agomba kukwigisha ngo ukenere Yesu apana we kuko iyo nguhaye ubuhanuzi ngomba kubwiyambura nkavuga ati ni Yesu wabimbwiye nawe uzagende wisengere ariko umuntu akomeza ati nugira akabazo uzampamagare ndahari zagusengera niwe gisubizo si Yesu imbuto y'ukuri muvuga iki kucyo bita ituro ry'abahanuzi umuntu uri kuri bakino kiganiro tuzagira amahirwe kizagira ku bantu igitambo ituro cy'ikuraho inyatsi na karande bese ibintu nk'ibyo gibyo niki mwabitubwiraho apostle inyigisho nyinshi bashumba bagenzi bacu kuko mwarahamagawe n'Imana mureke Imana idutunge mureke Imana idutunge ntidukoresha amaverse tuyacurika ngo niho tubaho oya ibyo ni ibinyoma izo mbuto si z'abana b'Imana yego njyewe njye mu buzima nahawe byinshi ariko narabyanze nanditse ku cyumweru mwaje no kubasiga amavuta mu buryo bugiye butandukanye umuntu akibaza apostle yitwaza akunda sport ubundi ni iyi ekipe afana mu Bwongereza aho gatoya wenda mu Bwongereza reka muri Premier League kuko niyo abanyarwanda dukunda kureba cyane iri ya Premier League namwe mugira ikipe mufana wenda burya hagati ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi apotre twazanye apreferande cyane ngiye kumena amabanga yanjye ariko nakunda
Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukabazanira abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo mu rwego rwo kwagura ubwami bw'Imana nkuko Imana yaduhamagaye na amahirwe akomeye kubona yuko yatugiza bizerwa maze duhamagara gukora umurimo wayo wivuga butumwa turi kumwe rero n'umushumba n'umushumba mukuru wa Authentic Word Ministries harimo Zion Temple Celebration Center nirindi shami byose turi buze kubimenya mu buryo butandukanye n'umushumba wakoze ibikorwa by'indashyikirwa n'ubugikora ibikorwa by'indashyikirwa muri uyu murimo w'Imana tugize amahirwe akomeye yo kumwakira kuyoboka Imana TV kugira ngo tubashe kuganira nawe ndabizi n'ukurikira neza ikiganiro tugiye kugirana ntabwo uri buze guhomba hari icyo byinshi uri buze kunguka ni munyemerere dutangire tumusuhuza tumuhereza ikaze kuyoboka Imana Apostle mwiriwe neza kandi muraho murakomeye. Turaho tumeze neza Joel. Wow, twishimiye cyane kubakira kuyoboka Imana TV. Asante sana nanye ndishimye cyane. Amen. Kuvuga ngo muratangirana no kwibwira abantu badukurikiye ni nka bya bindi byitangaza makuru ko hari amahame tugenderaho kandi twa tugomba kuyashyira mu bikorwa ariko mu bantu benshi bakurikiriye Iyoboka Imana TV barabazi cyane kubera ko inyigisho zanyu zikunda kuba zihari abantu barabakurikiraho ni line mu buryo butandukanye ariko kandi hari uwabukoze subscriber uyu munsi utabazi murashobora kwibwira abantu badukurikiye bamenye ngo tugiye kubana nande muri kino kiganiro Urakoze cyane kumva uyu mwanya nitwa Paul Gitwaza kaba nubatse ndi umugabo mfite abana batatu bakuru umuta afite 18 umukuru afite 23 afite n'umudamu umwe Angelique nyina w'Ingeri nkaba nyoboye nanone Zion Temple nk'itorero na ministeri muri rusange ku isi yose yitwa Authentic Word Ministry nibindi bishamikeho byinshi ndagira ngo nuko kayimeze mbere yuko dutangira ni kiganiro cyangwa ni kibazo cy'ambere murabanza mudushyira imbere y'Imana mu yinginge ize kubana natwe muri iki kiganiro kugira ngo kigende gikore iki Imana ishaka mu mitima y'abacyumva kuruta uko cyakora icyo twashaka kadusenge uwiteka turagushima kuri Imana nziza uyu mwanya tubye mu maboko yawe dusaba ngo tugirie neza ibyo tuganira hano ubiyobore nabatwumva nabadukurikira ubaho umugisha urakoze kubwo uburyo wahisemo ko tubasha kuganira ndetse no kugeza ibitekerezo n'impuguro nyinshi kuri benshi nabari bafite amatsiko yo kutubona cyangwa se kureba Iyoboka Imana TV nabo wabumvishe kuko babisabye ukabisohoje bana natwe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen, amen. Ya turacyari mu kwezi kwa mbere reka dutangire tubifuriza umwaka mushya muhire urakoze cyane nawe bityo yego umwaka wagenze neza w'ihumbira 2022 wari umwaka ugoye wari umwaka ugoye cyane wari umwaka ugoye ariko turashyira Imana turiho tubibazima muri byose dushima Imana bagenze neza wawe Imana ishimwe ikibazo cya mbere nshaka yuko turi buganireho muri iyi minsi umurimo w'Imana cyangwa ivuga butumwa riragenda ryaguka cyane kuri social media mwitangaza makuru mu buryo bitandukanye ni gute social media cyangwa itangaza makuru ryakoreshwa n'abakozi b'Imana mu kubaka ubwami bw'Imana kuruta kubusenya kuko hari naho tubona bamwe mu bakozi b'Imana bashobora gusenya umurimo w'Imana kuruta kuwubaka bakoresheje itangaza makuru cyangwa social media byagenda gute umukozi w'Imana akoresha social media mu kubaka ubwami bw'Imana kuruta kubusenya urakoze cyane ubundi izimbuga nkoranyambaga n'inkota ya mugi abiri wakoresha ubugi bumwe ukubaka ugakoresha ubundi ugasenya ibi turimo turabibona abantu bamwe basenyana biciye ku mbuga nkoranyambaga nabandi batanga ubutumwa butari bwo bukayobya abantu ariko hari nabandi bayikoresha neza abantu bagafashwa ndetse bagakunda Imana cyane warumbagiye tese rero ni gute abakozi b'Imana bayikoresha mu buryo bwiza muri bibihe mbere na mbere ndagira ngo abakozi b'Imana bagomba kubanza kumenya ibihe gukoresha ikintu ugomba kubanza kumenya igihe cy'icyo kintu turi mu gihe cy'ikoranabuhanga twabyemera twabyanga ikoranabuhanga rimo ririnjira mu buzima bwa buri kintu ririnjira mu materaniro rikinjira kwa muganga rikinjira mu mashuri rikinjira mu gisirikare rikinjira mu gihugu imikorere yose ikoranabuhanga rirakora itorero rero ryaba rikoza amakosa risigaye inyuma
abakozi b'Imana ikintu cy'ambere bagomba kumenya ni gihe ko turi mu gihe cy'ikorana buhanga icyakabiri singomwa ngo bo cyane banarimenye ariko basi barebe abasore babizi babibigira babijemo kugira ngo ubutumwa bavuga busakazwe no kumbuga nkoranyambaga bibaye akarusho umushumba nawe akabijyamo akabimenya kuko hari igihe utabona abantu babigufashamo nawe yabasha kubikoresha kugira ngo ivuga butumwa rigere kure ariko nanone ikintu cyose gisaba guhugurwa ti wajya mu kintu utahuguriwe umuganga kugira ngo atere urushinge arahugurwa uko rutera natwe twakagombye kugira abantu batwigisha gukorana gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo tubashe kurikoresha mu bihe nk'ibi kuko tugira amahugurwa y'abashumba biga iby'umwuka wera impano z'Imana ubuyobozi twakagombye kugira batwigisha nabyo ikoranabuhanga tukaryiga nibura ibintu basic byo bitanga byibanze nibyo byibanze byadufasha gusa umuntu akirinda mu ikoranabuhanga gusenya gusenya mugenzi wawe wewe ukareba Yesu impamvu abantu basenya na benshi nuko bavuye ku ntego yo kureba Yesu kuko iyo ureba Yesu nta yandi mati kugira tabindi ubona tabandi uvuga ni Yesu uvuga wenyine kandi icyo twahamagariwe ni ukuvuga Yesu umukozi w'Imana ukoresha riri koranabuhanga neza nuvuga Yesu ariko nuvuga ibindi uzisanga wagiye mu mitego ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane ikibazo cy'akabiri n'umuntu wakimpaye muzakimubabarise yarambajiye ngo ese Imana ijya yivuguruza ni ryari Imana ishobora guhindura isezerano ryayo ku muntu ndagira ngo mbere yo gusubiza isezerano icyo kibazo mbanze mbabwire ibyo twita amasezerano bitari byo nibyo twita abantu ikintu cyose bakita isezerano ariko hari byategekewe umuntu hari ibyasezeranijwe umuntu hari nibindi bigomba gukorwa ngo umuntu abibemo ibyo byose twe tubyita isezerano ariko hari ikintu Imana ibarageneye umuntu kuko uvuga ngo Joel Gitwaza bazavukira muri uyu muryango icyo gihe rero kuko ni isezerano ariko ni byategetswe imvura yagwa itagwa Joel azavukira muri uriya muryango ikindi nanone Imana igateganya ko mu buzima bwa Joel azakora mu ikoranabuhanga ibyo rero umuntu ashobora kubyita isezerano nkavuga ati Joel uzajya mu ikoranabuhanga ariko Imana imbwiye ariko singubwire ko ari by'Imana yagutegekeye yego nkabyita gusa isezerano nkavuga ngo Joel Imana irambwiye ngo uzajya mu ikoranabuhanga ariko umuhanuzi w'ukuri aravuga ngo Imana yagutegekeye ibyo urimo byose kuzakora mu ikoranabuhanga nkanje yari yarantegekeye kuzavuga ubutumwa narabyanje nivuruguta muri byinshi ariko papa ntiyigeza ndwaye nge yarambwiye ngo uzakora iki mubwira ibintu byinshi arambwiye ati se ibyo gukorera Imana ntibirimo ndavuga toya ntibirimo araseka kuko yarazi ko ari by'Imana yantegekeye si by'Imana yansezeranyije nibyo yantegekeye muri byo yantegekeye rero hagati yo kuva aha no gukorera Imana cyangwa kwinjira muri journalism nk'iyufite hari inzira ducamo yego ya nzira ducamo rero irimo ibyo nsezeranwa ishobora rero Imana kuvuga ati okay azahura n'umuntu kanaka amwishuriye Minerva kugira ngo yige biriye Imana igategeka umuntu kuzaguha amafaranga ngo wige uko yategetse umupfakazi kugaburira Eli yategetse igikona kumugaburira icyo si isezerano ni byategetswe isezerano rero mu bundi buryo ni irihe ari byo nza kugaruka ngo si Imana irivuguruza ubundi mu isezerano habamo ibintu bibiri ijambo rya mbere riba mu isezerano ni condition nuko ribi nzakora ibi yego Imana yaravuze ngo nimwumvira amategeko yawe ngira umwete wo kumva ngo kumvira nzabaha ibi yeah. bivuze ngo nanone ngo nimutabikora ibi ntibiza aho rero ni umuntu yavuga ngo ese Imana irivuguruza nshobora kubona gusa ibyiza biri mu nzira havuga ati Imana iravuze ngo bizaba gutya biza ariko si singere kuri ya condition ngo nukore ibi na izakora ibi aho rero iyo bitabaye abantu baravuga ngo Imana yivuguruje kuko ibyo Imana yavuze bitabaye ariko se nitwaye neza mu buryo Imana yasohoza ibyo ibyo rero ni condition kora ibi kora ibi kora ibi nkora ibi aho ni wabantu iyo tutabimenye
bimwe ntibibe tugira ngo Imana yarabeshye cyangwa yarivuguruje oya hari ibyo tutujuje nitugira umwete wo kuyumvira izakora nitugira umwete wo kuyikurikira na izakora aho rero iryo sezerano ryari sezerano ariko ririmo igisabwa umuntu agomba gukora aho Imana ntiyivuguruza ahubwo umuntu ntaba yakoze ibisabwa ikindi none cyakabiri hari sezerano riza ku muntu ariko Imana iyo irirebera mu bana be iryo sezerano naryo naryo atari uko nge nakoze neza ariko ari ukubera data none Imana igatanga isezerano ngo mu bana bawe mu rubyaro rwawe hazabibi yaranabivuze ngo rega ngo kubera Daudi ngo sinzi ikisezerano yanjye ngo ariko abana nibe nibakora amanyanga nzabakubitaga koni ariko nkomeza isezerano ryanjye barya abana rero bavuka muri wa muryango ufite isezerano niwo baba wa muryango ni ufite isezerano ngo abana banyu urubyaro rwanyu ruzamera gutya barya abana iyo bavutse bavukira mu isezerano birashoboka ko bari abana mu gihe cyabo nibitwara nabi ya masezerano yavuzwe kuri basa ataba akaza kubuzukuru okay cyage rero Imana iyo yavuze ngo mu bana bawe hazaba ibintu bibe abantu bakwibaza ko Imana itasohoje isezerano ariko Imana itegereje urundi rubyaro ruzayumvira rujya ruzaro ruzayumvira niko ruzarukurikiza inzira y'Imana aho rero bigora abantu kumenya isezerano niki kuko twe abakozi b'Imana babivuga babihanura ntitubumvisha neza niba ari itegeko ryategetswe ko ibizaba cyangwa niba ari isezerano rifite amakondisiyo aho niho abantu rero bagira ariko Imana ntiyivuga ibyo yavuze irabisohoza icyo wenda ki kije gisubiza ikibazo abantu benshi bakunze kunyandikira bambaza nanjye ubwanjye ariko najyaga nkibaza mu mwaka w'2022 twabuze umubyeyi wacu yari umukozi w'Imana noneho mu rugo twaganira twatari ko papa k'Imana amubwiye ibintu byinshi zamukorera yego kukatashye bitabaye yego Imana yaramubeshye ese bari abahanuzi babimuhanuriraga bose n'abanyabinyoma icyo kintu rero mudusobanuriye nanjye kiransubije kimpaye ubusubizo ko ishobora kuyasohoreza mu bantu reka nsubira ho gatoya Imana yabwiye Abraham ngo urubyaro rwawe ngo ruzangana n'umusenyi ukunya ngo ndetse n'inyenyereza mu ijuru ngo wagurukurebe Abraham yapfuye atararubona nukuvuga ngo ibyo Imana yasezeranyije Abraham ku gihe cye bizasohoye 25% ku ijuru mu mwana we Isaka bisohora 50% bigeze kuri Yakobo umwuzukuru we byasohoye 75% byuzuriye kuri Yosefu 100% wow bibiliya iravuga mu gitabo cy'itangiriro 49 ngo Yosefu we ngo imigisha yawe yaruti yo badata batanze ngwigira ngo ku misozi y'urugabano rw'iteka ryose nukuvuga ngo iyo nabase bari bafite yari Mikeya paraporo ni ya Yosefu Yosefu niwe wujuje 100% yego nukuvuga ngo ibyo Imana yabwiye Yesu nukuri ariko bizagusohoreraho n'umwana wawe n'umwana w'umwana wawe kuko ni Imana y'imbyaro ntabwo ari Imana ireba umuntu kugita iki ireba urubyaro generation niyo mpamvu ngo ndi Imana ya Abraham ndi Imana ya Isaac ndi Imana ya Yakobo ibarebera mu ipake imwe ubi Imana ntireba tiyare ntibona so ibona abari muri so urukirirwe amen ngo n'icyo cyatumye ngo Abraham ngo mu rukirirwe rewe ngo avamo Lewi yabaye uwo guhabwa icyacumi ngo ari kwa Abrahamu yagitanze kubera Lewi muri we nuko ngo muri so harimo ibintu byinshi cyane abana nabuzukuru nabuzukuru ibyo Imana nanjye yabwiye data byinshi byanyuzuriye amen kandi we yarabizi yaranabimbwiye bati ibi nibi nibi nuko uvuga ngo ibyo abahanuzi bavuze nibyo se yarafite nukuri yego bizagenda bisohora kuri mwewe n'abana bagira nabuzukuru bayo wow Imana ishimwe cyane Apostle nuko kubera iki Imana ikunda kugerageza ushaka gukoresha Imana ishaka gukoresha umuntu ibintu bikomeye imunyuza hakomeye ikamukomeza ngazabu nuko akomeza abandi ni iyi nyungu Imana ikura mu kugerageza uwishaka kuzakoresha muzi kuri icyo ni ikibazo cyahereye mu itangiriro kuva kuri Adamu yamugeragereje igiti imuha zose irangiza iki giti yari yamutuye Imana ntiyizeye umutima w'umuntu nubwo yawuduhaye
gusa imaze kuduha ubwenge n'ibitekerezo yaduhaye free will ubushake mukora ibyo mwifuza kubera icyo yaduhaye yadushyiriye ikigeragezo ariko inyamaswa n'ibindi ntizigira guhitamo ntizigira izo mbaraga kandi Imana si Imana ikudikita ngo Joel gitwaza akora ibihaha ibikwereka inzira ebyiri nuhitamo iy'ubugingo uzagera kure nuhitamo iyo urupfu uzinjira mu muvumo bigatuma rero Imana igihe cyose kuko yahaye umwana w'umuntu ubushake imuha ikigeragezo byagera noneho kuwikunda igakabya kuko umuntu ikunda umuntu ubona ujya mu bigeragezo byinshi aba ari mu matreningi akomeye burya n'abasirikare baratanga hari za special force ko muri Amerika babita aba rangers aba rangers bageragezwa biteye ubwoba nibo bakora ama operation y'amasegonda kibamenye n'abandi basirikare natwe babandi Imana ikundi hari operation mu isi y'umwuka Imana itegura abantu irabagerageza ariko abo mu isi y'umwuka n'abaje yabarakomeye cyane niyo Imana igiye gukora ikintu yifashisha Imana ntifa gukoresha uyibonye ikoresha uyibonye yabuze babandi kandi abo baragoye kubona niyo mpamvu banabisezerano babake bayishimaye wabyara benshi ariko Isaka byavuka muri generation nyinshi hari abo bandi Imana ihamagara ikabagerageza kugira ngo bazayikore ibintu bikomeye cyane kuko bazahura n'inzego zikomeye zihambaye muri izo nzego barwana n'imyuka ya buri gace buri karere igisirikare cy'isi kirabitwereka iyo bashaka kwinjiza umuntu mu ba rangers bamujyana mu rubura rwinshi cyane hari shelege nyinshi yakonje bakamurika atambaye imyenda bakareba degre ya resistance igihe aza ashobora kumara hari bamwe bagera mu rwo bukonje akagwa hasi helikopteri ziramufata ikamujyana akamuhembura ariko hari abandi baresiste umunsi wose ahagaze muri iyo sino muri urwo rubura abandi bashobora kugira iminsi ibiri babakura babona ubwenge bugiye kugenda bakamufata batoke kuko yashobora kuresiste iminsi bakarumira bakabavanaho bakabajyana mu bushyuhe bwinshi hajya hashushe cyane yateye ubwoba hatari amazi abantu bakuma bakaba desitirato amazi akabavamo hari abagira amasegonda baragira amasaha hari abagira umunsi n'iminsi bakagwa hari n'abandi rero bima ibiryo iyo babakuye mu bushyuhe babajyana ahantu batari bakayobwira iminsi itatu irindwi icumi cumi n'ine hari abikubita hasi ku munsi wa mbere bagatera bagatwara ariko hari abaresiste bagira iminsi itanu itandatu iyo bamaze kubona wa wundi uresiste ahantu wagoye bamushyira muri special force abantu nabo n'imana nuko bategura baca mu mibabaro baca mu bibazo ibacisha mu nzara nyinshi bakumva gusonza icyo bivuga bwaki kabari kurira bakumva guhanga icyo bivuga bagasuzugura bakumva igisuzugura icyo bivuga bwaki kabaha icyubahiro bakumva icyo bivuga bijya rwose ntacyo bibabwira iyo waciye ahantu habi ukongera ugaca ahantu hakomeye umenya ko uri mu rugendo ntiwira ubutayu ni ubutujyana i Kanani ariko si ubutumwa tumenye ko turi mu nzira tujya mu masezerano aho rero nari mubwiye wari uvuze Imana ni ukwitegura abantu bayo bazategura abandi kuko abakristo benshi ni abanebwe na Paul yarabivuze ngo bose ntibabwira kwizera ndumva mfashijwe muri uyu muhamagaro wo gukorera Imana nkuko nyine twari tubivuze ibintu byose ntabwo bigenda neza umuntu abajije Dr. Apollo twaza ati ibintu bitatu byabaguye muri uyu muhamagaro namubwira ibihe ibintu bitatu cya mbere ni ikinjyanye ni icyo kuri njye icya kabiri reka mbere kuri njye ikintu cya mbere cyangoye ari ukumvira kuko nari narasetinze ibintu byanjye muri mutwe nzakora ibi nziga ibi nzabyo ariko nkamenya ko Imana ishaka ngatekereza ko wayinegosiya cyangwa wayiresista kugeza igihe kureka batoke bikore njyewe rero ntiyambabaye muri urwo mu buryo nza mu Rwanda yambwiye ikintu gikomeye kandi aho niho natangiye kugirira ibibazo ibibazo byinshi ufite bimwe bikomoka yambwiye ngo niwinjira mu ugeze ka gitumba kuko nari muri bisi mva Uganda nari mvuye Kenya Uganda ngo nugera ku mupaka muri zone netre y'Uganda n'u Rwanda upfukame uzamuna amaboko ndaza kukubwira ibyo uvuga gusenga
mpageze mbona abantu bose ninge bareba twari muri PC dusose twese nareba kabona ni giti kirandeba ni nyoni irandeba baragira mu musazi mbwira imana ndavuga ati imana ndapfukamira mu mutima ni isoni nyinshi cyane ndagenda rero tugeze kuri Duane numva ijwi rirambwira ngo uratsinzwe ngo wakiriwe nabi kandi usabe ibihimbaho byinshi ni ukutumvira narabiririye ndabisengera nafashe iminsi 40 niyiriza ntarya nenda gupfa kugira ngo imana imbabare icyo kintu nararwanye mu buryo bukomeye nahoraga mu majene y'iminsi 40 nkava mu kajya mu yandi nkava mu kugira ngo ndebe ko imana yangira ubuntu bw'icyo kintu ndwana n'imbaraga nyinshi zirenze ariko iyo mbikorera nari kwinjira muri iki gihugu mu buntu bw'imana ariko ninjiye rero mu mbaraga zanjye kiramena icyo ni ikintu cya mbere nahuye nacyo muri uyu mwaka ariko imana yaje kumfasha nyine kubera kwirira no gusenga njye nabona udutego tumwe tuvamo nubwo tukiri mu isi kirwana gikubitwa icya kabiri ni ukubona abantu bumva uko wumva abantu bafite umuhamagaro nk'uwo wawe kuko benshi iyo utangiye ikintu baravuga ngo nanjye nuko nanjye twafatanye ariko batazi wowe yerekwa aho uri mu bwego kugira ngo uzabone abantu mwumva kimwe kandi bashobora kukugenderaho igihe cyose usanga hari ekare nini hagati yawe nabo muri statistike twayiga muri ngo ni ekare type ngo ni significatif ni ukuvuga ngo yari ndende cyane hagati yawe n'abo muri kumwe kugira ngo uzuna mu bakuririya ugasanga ubwiye mu matiku iyo imana yagushize hejuru cyane ukamanuka hasi usanga uri mu Rwanda n'intozi kandi wakagombye kurwana n'ibisiga ni ibintu bivunye cyane kubona umuntu byasabye Yesu iminsi 40 yo gusenga kugira ngo abone abo azakora nubwo yabikoze havuyemo witwa Yuda ni ukuvuga ngo biragoye cyane kubona abo bantu nasobanuka ko mu murimo w'Imana kubona umuntu wumva uko wumva kandi ushobora kugushyigikira whatever cost atavuga ngo ngukurikiye ko wera kuguwe neza akihangara n'intege nke za mukajya kuko ibyo bintu byose uri umuyobozi imana yahaye icyerekezo uwo muntu kumubona ugukunda nta kondisi ugukurikira nta kondisi no mu ntege nke zawe akazitwikira ngo tugende ntazororosore uwo muntu arabona nibyo nabonye muri ministeri icya gatatu ni uburyo finance finance ni ikintu kigora cyane umuntu aba afite umuvuduko wo kugera kure ariko ukaba limite n'abantu n'ibintu njye nabaye kwirimita njyewe kubera kutumvira imana bukeye mba limite n'abantu hanyuma limitwa n'ibintu ibyo bintu uko ari bitatu n'ibintu bigoye mu muhamagaro iyo ubifite ibyo byose wagera kure ariko benshi ntaho dukubite hari abagira ibintu n'abantu ariko karakita yabo ikananira ko bavanze hari abagira karakiteri nziza ariko bakabura abantu hari abagira abantu bakabura ibintu hari abagira ibintu bakabura n'ibya byose iyo ubifite rero wakora bigeze hehe rero biboneka abantu ntimwababonye ko tukirimo turwana n'urugendo abantu bagenda baboneka sinavuga ko abantu bose abadushyigikira mu murimo kandi kugira ngo umurimo ugere aha barahari burya haba ubwoko bw'abantu babiri umubi n'umwiza umubi akubera isomo umwiza akubera umugisha twagiye duhura na bamwarimu benshi duhura n'abanyamugisha benshi abo barahari ariko kugeza ubu nakubwira ndacyari mu Rwanda nanjye na kamere yawe kugira ngo ntunganire imana ijana ku ijana kuko sindi umwere sindi umumarayika nanjye ndacyafite izanjye kamere ndwana nazo ntekereza ko ubuntu bw'imana bufasha ariko hamwe n'ibyo njye ndagerageza cyane gukubita no kugenda kuko nkunda kwiruka nkunda kwiruka ndagira ngo n'imana irabishimira ikampagarika ngo wivuduka vuba vuba mu bitekerezo byanjye ubu zari tempo iyo imaze gukwira ibihugu byose ku isi bigera kuri 100 mu bitekerezo byanjye nari nzi ko nzageza imyaka 25 gutya muri ministeri isi yose iri mu ministeri ariko turacyari mu bihugu bigera nko kuri 40 urumva ko tukiri hafi tukiri mu nzira icya kabiri nari nzi ko muri buri
gihugu cyose hazaba harimo umuntu uhagarariye icyo gihugu n'undi uhagarariye kontina barimo imbaraga z'Imana bakoreshwa n'Imana mu buryo imbaraga z'Imana ubwami bw'Imana bwumvikana urumva turacyari mu 2020 turabona yego kindi nanone imishinga myinshi umuntu abafite mu mutwe niyerekwa kiragerwaho ntiturabona ubushobozi birumvikana turacyatangiye umurimo ntawe turabona muri iyi minsi mu muryango nyarwanda habonekamo ubwiyongere bwo gutandukana kw'abashakanye tutirengagije ko mu batana harimo n'abakristo babarizwa mu madini n'amatorero none nk'umushumba mubona ibi biterwa n'iki umuti wabyo mubona wabuhuye ese mubona amadini n'amatorero bigaragara mu nshingano zabyo neza kuri iki kibazo cy'amakimbirane mu miryango atera za divorce urakoze cyane subiye mu mateka gatoya divorce zirahari n'ubwoko bwatoranyijwe bw'Imana ya Israel ariyo twakwita itorero ry'uyu munsi n'idini ry'uyu munsi nabo byarabago kugeza igihe Imana ishyiraho amategeko gutandukana byagiye bibaho n'igihe cy'aba Mose Imana ibaha amategeko n'igihe cya Yesu n'ibibazo bamubazaga nk'ibi nandi mbajije uyu mwana ikibazo cy'umushako cyabayeho kuva kera mu isezerano rya kera kibaho mu isezerano rishya n'uyu munsi muri ibihe turimo kiracyahari ariko ubu noneho cyo gifite umurego utandukanye byenda n'igihe bya kera kuko usanga abantu batazi ndagira ngo urugo icyo aricyo ariko se mbere yo kwibaza ku batana isaba aba bagiye kurongora no kurongorwa bazi urugo icyo aricyo ndagira ngo niwe twagahereye kubanza kwibaza ubundi njye mu mutwe wanjye ntekereza ko umwana akiri muto agomba kubanza gutegurwa kuba umugabo uwo mugore akiri muto nayo ubonaga kera mu biturage iwacu iyo umukobwa yatahaga bamujyanye mu rundi rugo arongo bamuherekezanye gakobwa gatoya bitaga umurezi ngo kagende kazamubere agiye ntibazi ko azabyara ariko bakamuha umurezi kajya kana kari kamuna ke cyangwa gasengereza ke cyangwa none kakamuherekeza niko kiguturi mutwe mu rugo niko kiga guheka uriya yabyaye kakiri gato niko kajya kuvoma amazi kakiri gato ntabwo bagakoreshaga nk'umucakara kigaga kuzakora mu rugo rwabo ejo kuko n'uriya waraye utashye uriya wagiye mu rugo nawe yagiye ahandi bigatuma babasha kubaka bazi ibyo babaye ariko abana b'ubu ntibateguwe rero gusenya amago ni ibintu byumvikana pe kuko batateguwe icyo ngiyo kindi nabo ababyeyi babo nabo birashoboka ko batateguwe uzareba ababyeyi bateguwe neza bafite uburere bikunze kugora n'abana babo gusenya ariko iyo nanone n'ababyeyi nabo basenye bagize icyo kibazo akenshi biba nk'akarande ku bana babo nawe bikababaho nubwo abana batanasenye ariko bahora barwana n'ibintu bibabwira ngo vamo igendere igenda ni ukuvuga ngo n'ababyeyi nabo bishoboke ko nabo batayateguwe ikintu twashyizeho kibanze cyane mu miryango ni amashuri twategereje ko amashuri yubaka amashuri afite ubu barakora usanga ngo iyo umwana agiye mu ishuri akaza mu dogiteri yari umuki ashobora kubaka oya ahubwo ntitwahawe za nyigisho itorero rero riza gufata abantu ryakira abantu bisenzegeri bamenaguritse byenda bakubiswe mu batawe na sosiyete cyangwa se bahuye n'ibibazo n'amayesheke mu mafamiye yabo abo rero nibo baza bagasenga ariko ibisebe bitabumuwe mu mitima yabo bya bikomere bagize babonye iwabo cyangwa babonye kuri bene wabo bijya nibyo yubakana urugo iyo yubakanye urugo ibikomere biragora ko uyu muntu atinda mu rugo dufite rero amago menshi abayubatse ari umugabo ari umugore bafite ibikomere nyuma rero tuza kubona ko benshi batana umuntu yakwibaza ese ijambo ry'Imana rimaze iki twabafasha iki aba bana ese itorero ryo ribivugaho iki ndekereza ko itorero rifite inshingano guhera muri ekodime mu bana bato gutangira kubigisha inyigisho zibanze n'urukundo n'amahame y'ijambo ry'Imana aki bakiri bato bakabumvisha bakiri bato ko gutana ari bibi urumva n'umupasiteri nanjye ndi twakuze ndabiye ngo gutana ntivuga ari tubi ibi tugiye tubibona muri sosiyete kuko abana b'abapasiteri twavukiye mu mazu y'abana be ibyo ni ibintu bitaba no mu mutwe ariko siko bose bavukiye muri ayo mazu rero hariya muri ekodimi niho bakagombye kubigishiriza bakiri bato
bakagira nanone umunyariko abo bahankadira mbere yuko umuhungu ajya kwiyangaje yakagombye kuba ari inyigisho yahawe zo kuba umugabo zo kuba umukozi w'Imana mu rugo zo kuba pasiteri w'urugo n'umukobwa nuko noneho yagira igihe cyo kubenguka ngo akunde cyangwa akunde bakabifatira amasengesho akegera pasiteri akagisha ababyeyi inama abafite inararibonye ariko abana b'abahungu barakundana kubera umubiri warya niki yabonaga kobwa keza yabonaga umuntu keza ati uyu nguyu yandoma cyangwa siko uriya yanciyeho akarongo rwanjyewe bite ugasanga uwo agiye kurongora pari kompetisiyo kuko undi yamutanze icyo gihe ntabwo ari umwanya wo kwitegura ahubwo ashaka kwere kuri hano ko nanjye nakoze ubu naho bipfira rero ndagira ngo twakagombye kwigisha izo nyigisho k'abashumba rero itorero rifite uruhare runini mu gutegura abana bato n'urubyiruko uko bazinjiramo icyo kibazo rero cya divorce kirakomeye noneho hari ibitera impaka rero zikomeye bakozi b'Imana bamwe bakabivugaho mu buryo butandukanye ni ikijyanye na gukora divorce ukongera gushaka uwo mwari mwarashakanye mbere akiriho bizana impaka mu bakozi b'Imana nkuko nari mbivuze mwebwe mubitekerezaho iki bamwe babyita icyaha abandi bakabyeza abandi bakavuga ati iki Imana yifatanirije nta ushobora kugitandukanya abandi bati hari igihe abantu bahura atari Imana ibafatanije bakavuga ibintu byinshi bakabafatanyura bakabatandukanye bijye bitandukanye mwe mubivugaho iki je cyo nabivugaho muvuze kuri bihu nizo nakubwiye ni impaka n'igihe cya Yesu nigiye cya Yesu barayimuzaniye kuko mu gihe cy'Abisirayeli igihe cya Yesu hari n'abafarisayi ubwabo n'abayudi dini ya Kiyahudi ntibabyumvaga nk'imwe hari amashuri birakomeye ishuri ryitwa Hilele n'ishuri ryitwa Shimei aya mashuri yombi ishuri rya Hilele ryavuga ko iyo umuntu yatandukanye n'umugore ashobora kwiremariye bitewe n'impamvu bakurikiranye bagasanga zishoboka wa yari Hilele dushobora kuinterpreta amategeko bakamenya impamvu kiyatumye uyu muntu aturugorwe noneho mwasanga byumvikana uwo muntu akagenda kiremariye yari kura ya Hilele abari bashimeye we yavuga ko biranditswe ngo ikimana yahuje tugitandukana keretse uwo ni Shimei no Shimei yavuga ko bagomba gukurikira amategeko yose nta gutandukanya ikintu icyo ari cyo cyose yego baza kwibaza Yesu batise urabivuga hwi barabo abo kwa Shimei no kwa Hire bose bahurira hamwe Yesu yasubije ikintu ikomeye cyane arababwira ngo mwitangirire gibintu byose Imana yaremye umuntu umwe yaremye umugore n'umugabo kubagomba kubana karamata nta gutana ngo icyatumye haba n'urwandiko rwa gatanya kuko bamubwiraga ko hari inzandiko Mose yemeye ko abantu batanya bati ni imitima yanyigo ariko si Imana yabikoze kuko yabishakaga ni imitima yanyu hari ibintu Imana yemera atari kubishigikiye ariko kuko dufite kwa guhitamo batoke bikore nimwe wabwira umutoke kora ibyo ushaka ntubu mwemereye ariko ubu mwatoke kora ibyo ushaka ubwo rwandiko rwari kora ibyo ushaka nibyo Yesu yavuze ati uretse umuhoye gusambana ako kantu yakavuze aho yarasubiye mu byo Hilele yavugaga atari Shimei ati kuko iyo umuntu asambanye iri jambo gusambana ryari teye ubwo ritandukanye ni na concept twa dufite uyu munsi ni iri ni wakukuyeho ubusugi iyo wari isugi cyangwa se uri imanzi muhungu utaramenya abakobwa cyangwa umukobwa utaramenya abahungu urya wa mbere wakumenye niwe yakagombye ku mugabo wawe muri filozofi muri doctrine y'icyo gihe ni ukuvuga ngo umuntu wakumenye ubwa mbere niwe mugabo niwe mugore uko niko byari bimeze icyo gihe noneho
uwundi wa kabiri ukumenye muba muri mu busambanye iyo icyo giye niko niko byari bimeze icyo ni kuvuga ngo uwa mbere nurya uwakumenye none wasubiza amaso inyuma rero ese aba bakobwa abahungu barongora barongorwa n'ubwa mbere aho niho hari impaka rero niba atari ubwa mbere ngo abandi bafite ni ubusambanye iryo jambo naryo rikurura impaka kandi ariko Yesu abiba yababwiye ibyo baziho icyo arimo babwiye bahita bakekeka kuko benshi bari barabiciyemo bafite batari ababo ariko ababwira ijambo rikomeye ariryo mpagazeho nawe uhagaze umuntu yarongoye agomba gupfana n'uwo babanye akarama ibindi byose nibyo abantu bahimba okay umugore wawe n'uwawe umugabo wawe n'uwawe mugomba kubana mu bibi no mu byiza niyo ndahiro irahaba indahiro ivuga ngo se uzamwihanganira mu bibi muzabana mu bibi no mu byiza ubwo ni bwo bukwe niyo mariage ibindi rero na makomantere abantu bashobora ni rwandiko rwandiko rw'imitima gusa umuntu umubwiye bati uyu niwe mugore w'umugabo akagenda agashaka undi ntiwakubita umuntu ngo wazanye wa kabiri wazanye wewe wamubwiye ko utabishyigikiye burasa Imana ibifata ni icyaha icyo kintu kirakomeye icyo kintu kirakomeye kuko iyo wabanye n'umugore wawe ukica isezerano kwica isezerano ni icyaha kwikisezerano ni icyaha ikiraho kibyihishe ntazi ndagera mu mutima w'Imana ngende ba mu byanditse ziko ari icyaha hari ibindi Imana ikoraga iyo ni Imana nge sinamenye ibiri mu mutima wayo ngira ngo bantu mukurikira iyobokamana TV iki kibazo twakunze kukivugaho twakoze amadeba yacu n'ahantu henshi cyane ngira ngo cya Yesu yari amadeba aha ni mu mboni za Dr. Apollo ni ngewe hirya no hino ku isi hari intambara by'umwihariko mu karere k'ibiyaga bigari n'uruhe hari itorero ryari rikwiye kugira ngo amahoro bumwe n'ubutekano bigaruke ku isi by'umwihariko mu karere ka Afurika y'Urasirazuba muri rusange ya urakoze cyane mbabare nsubire kuri ako gatoya kugira ngo abantu babyumve yego Imana yahaye itorero ubushobozi yaravuze ngo icyo muzaboha kizabohorwa icyo muzabohora kizabohorwa iyo abakuru b'itorero bicaye bakiga ku kibazo cya couple umugore n'umugabo bagasanga hari impamvu zakwemerera abakubaka kuko itorero abakuru b'itorero baba bahagaze mu mwanya w'Imana ibyo bavuga bakwemeza bo nk'itorero abakozi b'Imana no kubisengera Imana yabihumugije aho niho nari mvuze ko ibyo urugo ni ibintu twarekera Imana ariko hari impamvu zimwe usanga koko abashumba babikora ndaziguha hari umugabo urongora aziko ari kiremba yego kandi akarongora umukobwa w'isugi bakabana umwaka ibiri ntakigenda iyo baje bazanye icyo kibazo mu bashumba bashobora kubatandukanya kuko nta rugo ruhari yego ariko abareba hanze bo izo detail ntibazimenye kandi bakimanze ko babonye ariko wa muhungu na wa mukobwa bo bazi ukuri kandi babivuze Zena wa muhungu yarongoye kugira ngo isoni yimara ikimwaro ariko nti wa sacrifice undi icyo giyo hatabaye acte y'urukundo igikorwa cy'urukundo hagati yabo bombi bakabana nka mushiki na musaza ubwo surugo yego ubwo surugo nubwo imbere y'itorero byagaragaye rero abashumba bafite kujija icyo kintu bakagira icyo bagikora reka nge rero muri iki warumbanye cyangwa ari urashaka kubaza kuri icyo Divorce ni ndende yavaho ibazo byinshi uretse ko none se apostle usibye n'icyo hari n'urundi rugero nk'abantu bafitanye amakimbirane ashobora no gutuma bicana yego cyabashumba ntibashobora kubijisha nibyo navuze bibiliya iyivuga
ngo nanga divorce ikomeza kwirinda ijyamo ngo nanga bitwikiriza urugomo bakambara umwambaro w'urugomo iyo ni violence ibi bintu byombi imana ntibyemera no kuvuga ngo rero iyo umuntu akoze divorce bibiliya yongera ikavuga ko hari na violence itishimi umuntu witwikiriza umwambaro w'urugomo iyo ni abuse ukabyuzinga umugabo umugore ukamubuza amahoro aho ngaho imana nazo ntizishimiye ubwo rugo imana ntirwishimira niba uheze undi kunkeke ukamubuza amahoro uka ibyo nibazo twagiye duhura nabyo hari bamwe ndetse bapfuye genda umudama akakuririra bati aranyica aranyica bamwe bagakurikiza ya mahame bati ihangane ihangane ejo bakajya kumuhamba abo abashumba bamwe ndo barabizi ko byabaye kuko umukristo yamwumviye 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 ejo ugasanga umugabo yamwishe ibyo bibazo turabifite nabyo nyuma rero niho navuze iyo abashumba bice bakamenya koze nkiyo niba ari na violence niki hari uburyo bashobora kuba kubigiza bakabwira toke muwe mwihanganye dusenge tumenye iki imana izakora kuri mwebwe ibyo nubwire bw'abashumba ndesije babifata hari urugero wena mfite umukobwa umusore yakunze umukobwa amukunze abona ko uriya mukobwa ari umunyamasengesho cyane yego akoresha abahanuzi icyo bita abakomisiyoneri b'abahanuzi bahurira kuri wa mukobwa bamuhanurira ati n'uyu musore niwe wawe niwe wawe niwe wawe umukobwa kumva muri we nta mukunda yego kubera ariko ubwinshi bw'abahanuzi bahuje umugambo kuza kubesha presira muremerera aza kubyemera barashakana ageze mu rugo aza kumenya iyo tri izo tri kuko zagenze uwo mukobwa arasenya buri yuri ya mukobwa yongeye gushaka nibyo bya bindi nigeze mu kabyo twavuze Imana yifatanirije yego nibyo abantu bafite abantu bafatanye none ibyo bya birumvikana ko ari abantu babifatanye uri ya mukobwa yongeye gushaka buriya hari ikibazo yaba afite koko apostle ngewe amfete ayo namabanga ya gishumba ariko ubwo urugo gubakiwe ku kinyoma yego ntabwo ari ukuri ya urugo gwake kukuri ntirusenye ariko kukinyoma ntiruba ubwo si urugo ni ibintu bafunye ni bicocero bishizeho rero nta ubwo si urugo uwo mukobwa afite uburenganzira bwo gukora ibyo yumva kuko yubakiye kukinyoma reka tuve kwa divorce divorce ni ni sejende ni sejende kesa abantu tuyigize deba ndende gikinini ya katuje mu ntambara katuje mu yego mu kibazo cy'intambara nari nabajije nti hirya no hino ku isi intambara by'umwihariko mu karere k'ibiyaga bigari n'uruhe ruhari torero rya riri kwiye kugira ngo kugira ngo amahoro ubumwe n'umutekano bigaruke ku isi by'umwihariko nyine mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba muri rusange iki kibazo ni kibazo kuko kidafitwe gusa n'abapolitisiye ariko gifitwe n'itorero naryo ubundi torero ryori rihangana n'ibitagaragara igihugu kigahangana n'ibigaragara ibi turimo tubona mu bihugu byacu imitwe yitwaje intwaro muri Kongo muri Burasirazuba rwa Kongo nidushaka tuvuge no kwihembe rya Afrika muri Somali dukomeze donc izi regions zacu urabona ko za Sudane ni bibazo bikomeye cyane muri Afrika noneho hageho ni iyi mitwe yindi akisilamu y'intagondwa itorero ndatekereza ku itorero byatakaje inshingano inshingano y'itorero ni ukurasana n'umwanzi twarangiza kurasana n'umwanzi kuko izi ntambara zose zihera mu kirere cy'umwuka zijya kuba fizike zikimaterializa ariko zaracyuriwe hariya itorero rero rirarangaye turarangaye reka nivuge ntiturasana n'umwanzi wo mu kirere ucuririya migambi tubonaho uyu munsi itorero risubiye ku masengesho turasane n'umwanzi ariko satani yinjije amacakubiri mu itorero mu buryo abantu batagira umwanya wo gusenga bagira umwanya wo gusebanya no guhangana icyango mu cyacu twariho ari ugusenga twakivuyeho ubu ndakureba kandeba nkabona ndi umwanzi tukarasana ubwacu kandi hari uwo turasa icyakabiri abantu bibagiwe kongera kwigisha urukundo kuko
abashumba bariho benshi ubu bafite tendance babamo umushumba akaba afite kumva byenda ko ari ubwoko nuriya nuriya bwoko nuriya nuriya bwoko mu buryo gusengera nabandi bigo umukozi w'Imana ntagira ubwoko umukozi w'Imana ni umutambyi wa bose kandi nakwa kwigisha urukundo muri wowe utarufite irimo amacyakubiri itorero rero Imana idufashe yongerera igira abashumba bigisha urukundo icya gatatu itorero ryatakaje inshingano yayo byo kureba abakene n'impfubyi biravuga ngo idini ryiza gita ku bakene n'impfubyi byinshi turimo tubona muri aya marevi yacu n'ubukene harimo n'ubukene itorero niriramuka rigiye kureba bariya basore bariya abantu barimo bicwa n'inzara bariya ababyeyi bohereza abana babo mu mashyamba kubera ko ari inzara none rikabitaho rikabubakira bariya abantu bazagaruka bigishwe kuko nibo banyafrika benshi itorero rero rigomba guhagarara mu nshingano zayo za sosiyale gufasha bariya abana tukabakura mu mashyamba bakigishwa bakiga bakazavamo abantu tukabaremera ubuzima naho ubundi nta byiringiro by'ubuzima bw'ejo bafite bumva ko iriya mbunda ari bwo buzima bwe aho niho itorero rero rigomba kuintervena gusenga kwigisha urukundo nabo kurugira no kwita ku baturage ibyo nibyo tubikoze ibyo twakorohereza leta gukora ibindi icyo kibazo hari ibyo mwasubijemo biri mu bisubizo by'ikindi mfite mu kivuga ngo mubona ari ukubera iki abanyamadini bavuga ko bakorera Imana imwe yego bakanabwira abantu ko ijuru ari rimwe yego ariko bakamakimbirana hagati yabo gusebanya kutemerana no kurwanira kwigwiza abayoboke yego mubona ari ukubera iki nuko abahamagawe ari bake abihamagaye ni bo benshi ni ukuvuga ngo wahamagawe ukuri tarwanira abayoboke ahubwo abohereza kwa Yesu ikindi bariza kuko niwe ufite ibere iryonkwa iyo umubyeyi afite ibere iryonkwa umwana aronka hari abandi rero bagira ngo kuba pasiteri ni titre n'ubukire ni honere n'abakabyigana uyu rero ubyigana intego abafite ni ugushaka babayoboke ku ngufu gukora amapibilisite ashoboka gusenya abandi kwirirwa kurikira abandi ariko wahamagawe ivyo ntabitinda sino muri mwidini gusa cyangwa mu bakozi mu itorero igihe cyose usanga abantu bari originale n'abari na za photocopy kandi akenshi originale kunze kubimwe photocopy ni ibihumbi burya abari originale niba ke photocopy ni ibihumbi abo rero bari hamagaye hari abahamagawe n'Imana hari abihamagaye hari abahamagawe na bene wabo abo bantu ko ari batatu bose bakorera Imana bavuga ko bakorera Imana abo rero bihamagaye n'abahamagawe na bene wabo ahubwo ijo ngwino hari agashingano tituvukana se genda nawe urebe hari iryo mvugati icyo gihe nge nawe tuzarwanya umuntu wese kugira ngo tubone umugati nicyo rero ni mu muhamagaro niho bipfira mu gihe gitambutse isi yose yaciye mu icuraburindi yatewe na COVID-19 aho ibintu byose byahagaze ariko bigeze ku nsengero ho biba agahoma munwa zirafungwa abakristo bayoboka social media n'ibindi ese mwavuga ko ari iki abayobozi b'insengero zitandukanye bigiye mu bihe bitambutse bya COVID-19 ese iyo mwitegereje mubona hagize ikindi cyorezo kiza kimeze nka COVID-19 itorero ryaba ryiteguye kubungabunga umukumbi urakoze icyo ni ikibazo cy'ingenzi muri COVID-19 itangira amatorero ntiyari yiteguye menshi yego hari bamwe bari biteguye abandi ntibari biteguye abari biteguye n'abari basanzwe bakorera kuri online na mbere icyo bari bafite amavuta nibajye batanu bari bafite amavuta abandi bari bafite amatabaza ariko nta mavuta ari ngo umukwaje baje gushakisha abo niwe batangiye kuremantanya ngo natwe tuzanira aga studio hano ariko hari abandi bo bari biteguye yes i COVID-19 yatwigishe ko ibihe turimo
ari by'ikoranabuhanga niko bimeze eh nibyo twatangiye tuvuga bunya kwikora umuntu wese agomba kubimenya rero yabaye imana cyakutwereka ko tugomba kwiga ikoranabuhanga kuko icyo gihe ushobora kwegera umukristo ari we mu nzu ari we mu rugo cyane cyane yabikoreye iki hari ubutumwa twari tumaze kwinjira muri periode ubwo abamartire baba benshi abantu bapfa bazira Kristo mu bihugu bimwe byica abantu bavuga Yesu mwabonye izintangondwe z'abisilamu ko bica abantu iki imana yashakaga niki nuko dukwiza ubutumwa naho hose bica abantu ariko imana igashaka kugabanya umubare w'abantu bicwa ikoresheje ikoranabuhanga rikangurugere umwana uri muri Iran uyu mwanya uri kuri social media zenda arakurikira iyoboka iyo iyoboka mana tv ubunyine singomwa ngo wowe ujeyo nange ngeyo banyica ariko yiceye mu cyumba cyo kurakurikira uriya rero imana iramukeneye cyane mu buryo ikoresha irikora na buhanga kugira ngo akurikire kuri telefone ye muri smartphone apfukame akizwe yakireye niko bimeze kandi nivyo rero imana yashaka kutwereka ku butumwa bugomba kugera ku isi yose mbere yuko imperu kiba ariko isanga tutiteguye gukoresha ibi bintu yemera ku icyorezo kiba kugira ngo abantu bose bayoboke ibi ubutumwa buvuge ku isi yose uyu mwanya nimo nkubwira abantu benshi cyane barakurikira imbuga nyinshi ku isi arabisilamu arabahindu arabakristo arababuda arabaki barakurikira umuntu ujya ku mashene atandukanye ukagwa harukuramwe rero ubutumwa bwa Yesu agakizwa dufite abantu batwandikiye mu ikorana buhanga kuko tubikora muri America bavuye akatwandikira ngo nyende muri Oman n'urugero ngo ni muri Oman ngo ibintu mwavuze ngo byankozewe hakaba n'undi uvuga ngo nabonye umuntu ansanga mu cyumba ngo arangije arambwira ngo fungura iyi chain bati sanga ndi kuri Authentic TV gutyo ati bati ibintu ni byiza cyane n'abantu benshi ariko nitwahaja fizikema mu buryo bugaragara ngo twakorere umurimo yego batwicyo yeah kandi imana ishaka ko tuba rero kugira ngo igabanye abamartire irakoresha ikoranabuhanga amen amatorero menshi rero ntekereza ko yize ikoranabuhanga warumbaje ngo biziki niba ari mu biga ariko ntiturarikoresha nanone mu buryo bukwiriye kuko benshi muri programme zabo ntibarashiraho abashinzwe gusikoranabuhanga ntibaragura ibikoresho bikenewe nti cyangwa se ntibaraza ngo bakorane na televiziyo zanyu zihari kuko siko twese tuzagira ibikoresho ariko naza kuyoboka Imana TV nkababwira ati mumpe ikiganiro gikwiri ku isi yose abantu bagomba kubimenya itorero kitegura muri ubwo buryo kugira ngo rikoreshe ikoranabuhanga uyu munsi cyorezo kigarutse rero ese itorero riteguye ntiriritegura ndakubwira ukuntu ritaritegura ntabwo bihagije gusa kuvugira kuri social media ariko birasaba ko barya abantu binjira mu cyo bita e-church electronic church itorero ri electronic tubimenye ngo ikanombe dufite 10 kicukiro dufite 20 mu buryo dushobora kubahuza n'umupasiteri uhegereye akajya kubabatiza kuko nabikorera byena ni muri Sudane ariko sinamubatiza fizikema icyo giye ngomba kuba mfite rero umuntu uyoboye abo bantu bose nabo bakimva bari mu itorero ujya kubahigaburo ryera ujya kubabatiza ujya gusengera abantu aho bari tukamenya nibura nk'abantu 12 iyo organization itorero ndiriyarigira amatorero menshi navuga taragira kuri icyo kintu uyu munsi COVID igarutse ayandi yafungwa pe yego nanubu aracyafunze hari abandi byananiye neza kwinjira muri gahunda hari abandi babigengemo ariko igarutse noneho Imana idufashe ntibigaruke nkuko hasigara make cyane kuko ntibaritegura dusaba Imana iha abashumba kwitegura nk'ubu ngubu muri za ntembo twe dufite mu pasteur ushinzwe online niko kazi ke yasengewe agenda amenya buri gihugu aho bari akabahuza bakora n'inama baranasengana cyane we no online iyo ngiye ngo mu ngendo cyangwa bakeneye ikintu tubahuza n'umuntu ngo abasengera wabakorera ikintu nk'icyo icyo bifuza ya Imana ibaho umugisha kubaza ngo mwemera ko habaho abahanuzi naba nigijije nkana kuko namwe muri abahanuzi
muvuga iki kuba hanuzi bamwe bateye bareka guhanura iby'Imana ivuze ahubwo bagahanura iby'inda zabo zivuze n'abahanuzi babeskoro ni gute umukristo ikibazo cyanjye gishingiye hano cyane ku ise yacyo ni gute umukristo yamenya ubuhanuzi bw'ukuri n'ubw'ibinyoma ko turi mu gihe kigwiriyemo ubw'ibinyoma bwinshi yego abahanuzi na Mose yarwanye nabo urebye muri Deuteronomy mu gitabo kwa kabiri 18 agenda babwira umuhanuzi nyakuru ko bazamumenya kandi ndetse Imana ivuga ko izahagurutsa undi muhanuzi inababuza kujya gushakisha abapfumu nabandi kuko izazana umuhanuzi Imana yemera ko abahanuzi babaho kugira ngo bafashe abantu igihe cya Yeremiya yarwanye nabo we yaravuga ati nyamara hazaba ibibazo abandi ngo ntibizaha arababwira ati mwabagabo mwe hazaba ibibazo bati ntabyo ndetse bamubara namukubita Yeremiya arakubitwa kandi ababwira ati murango bita ariko ajya baramuza muzahanwa azana kubivuga ati tuzamenya umuhanuzi w'ukuri kubyo yavuze nibisohora ibyo ni Yeremiya yavuze byarasohoye nigihe cy'umuhanuzi Mikaya igihe cya Ahabu haje abahanuzi magana bibinyoma bahanura Ahabu kwa zabaho kugeza igihe amubwira aterega bati mwijuru habaye inama habaye inama atese ninde uyobya Ahabu kugira ngo ajye mu rugamba ngo umwuka w'ikinyomura imbere y'Imana batinge ako kazi kandike bati ndako mfita aba agent banje ku isi dukorana aba faux prophet barakorana bose bahanurira nde aha Mikara mu gati nyamara bakubeshye ntuye kuruga baramukubita wamukubisa ramugati urango bizate atoke uzabona uko ni kwa Ahabu yaguye ku rugamba ntiyumvira navuze ntiyumvira Elisha Elisha ari amuhanuri sorry ntabwo ari Mikaya Elisha ari amuhanuri igihe cya Eliya yarwanye nabo benshi 950 nanubu baracyahari abahanuzi b'ibinyoma barahari ariko abukuri nabo barahari ab'ibinyoma bo ninda ni kuyobya na amadayimoni abakoresha kugira ngo abantu babayobye babadistray ndetse ndibigutangaza ni na strategy ubutuzi neza ko abantu z'ibinyoma bamwe batishizeho hari abandi bashizweho biturabizi kugira ngo birangaze abantu bashizweho na bashizweho nabande n'ababifitiye inyungu okay hari abantu bafite inyungu yo kuvuga ngo mwebwe mugende dorayo muzabamukorera naye tugabane abandi bakavuga ati mwe mugende mukore ibiturangaza abantu kuri bari yari yatorero hari ibyo ni ibintu bihari kuko abahanuzi bamwe bararuha bakaza kutubwira ngo tubasenge yo kuko ari nayo bakorera ntibayari hari nabandi bo bakorana na Satani Satani koko ikabakoresha kugira ngo ishire imyuka mu babumva bose ariko hari nabandi ni rezo ikomeni network uko ikora muri quartier bagenda bafata abasore cyangwa abagore bamwe batwara bikorera ku dutaro imineke niki batiwe tuzaguha amafaranga tumenyera makuru ya Jean Baptiste yose afite abana bangahe ataharyari umugore we ibyo biraba cyane abo barahari none arangiza agahamagara bati Imana impaye nimero yawe bati uyikuye bati ni Imana yimpaye turi Jean Baptiste bati ntufite umugore umeze gutye n'abana bameze gutye okay ejo bundi nta mwana mwarwaje akajya mu bitaro ese bashobora no gucisha imbwa ikararimo inyuma y'inzu nta mbwa izi iminsi imoka bati atoke unshake na urumva uza wiruka ubasanga wikuvuza induru icyo bagusabye cyose uragitanga abo barahari barahari rwose barahari baruzi oya nge ndahari nabo barabuze barahari abo barahari iyo rero ni network kandi iyo network irakomeye ifite abayitegetse ifite abayikuriye ni ikintu kinjiye mutari mu mwuka w'Imana cyaguhita kuko barakora nabandi rero binyungu bashaka kudetruise ubuzima bw'abandi bakabakoresha abo nibo benshi bagenda bavuga byinshi ugasanga barasebye umuntu cyangwa bandi ngo Imana yababwiye
ndetse none tuve na hari nabapfumu abapfumu nabo bakoreshwa n'abantu yego kuba umupfumu akavuga ngo nguriya mukozi w'Imana ngo nahuriye nawe kuzima ngo ni mu mwizere ari umupfumu bati ngiyewe ndabizi twahuriye nawe kuzima ariko niza strategy zo gusenya umurimo w'Imana gusa umukozi w'Imana w'ukuri ibyo biragenda bigakubita banyirabyo asigara hagaze niko bimeze tuzabamenya gutere nicyo aruma ni gute tumenye abantu z'ubukuri nabikinyo ni kumbuto zawo ntuzashakisha ikindi ni imbuto yego ugize ngo uje mu bintu byinshi wavunika kugira ngo umenye urudarari rw'ukuri ntiwakwiga urw'ibinyoma kuko abakora amadorari apfuye ni benshi buri muntu abafite uko bikora mu mutwe we nta muntu wakwigishwa amadorari fake ngo azapfe muzapfimwa rabito ariko mwiga iyo ukuri iyo mwizi iyo ukuri mwiga kuyikoraho iyo fake yose yije wumva atari ukuri natwe nuko nimbuto umuntu nakubwira ngo Imana yambwiye atoke yakubwiye Imana ishimwe urakoze bye iyo ngomba telefone yawe izo mbuto ziba zitangiye kubabe wewe wanzaniye ubutumwa ashaka telefone ye nutwe tuntu ugende ubamenyera cyangwa se bati Imana yambwiye ko ibi nibi nibi bizakubaho Imana ishimwe bibiri iravuga ngo ndimuhinyura ubuhanuzi ngo ariko mu bugerageze ikindi umuntu waguhanuriye nashaka kugira igihe cyose ngo umukenere izo simbuto agomba kukwigisha ngo ukenere Yesu apana we kuko iyo nguhaye ubuhanuzi ngomba kubwiyambura nkavuga ati ni Yesu wabimbwiye nawe uzagende wisengere ariko umuntu akomeza ati nugira akabazo uzampamagare ndahari zagusengera niwe gisubizo si Yesu imbuto y'ukuri imbuto y'ukuri umuhanuzi w'ukuri akuganisha kuri Yesu kuko umwuka w'ubuhanuzi ni umwuka wa Yesu ngo guhamya Kristo niwe umwuka w'ubuhanuzi mu byahishuriwe iyo umuntu wese akuzana ubuhanuzi bugomba kukuganisha ahantu kenera Yesu kurutawe kumukenera izo nizo mbuto aposo muvuga iki cyo bita ituro ry'umuhanuzi iki kibazo gikunda gukurura ibibazo byinshi aho bamwe mu bahanuzi bavuga bati Yesu ntawujya kwabamenya bizikwaje imironko yo mu isezerano rya kera ati ntawujya kwabamenya gutyo utajyanye ituro ugasanga abantu bamwe banasizeho ibiciro noneho bihora ati zani turo ngo hanurire abandi ati tanga ibihumbi 172 ubwo hakaba ngashyize mu by'umwizuro w'Imana nyine ibintu byinshi by'amarigonde nk'ayo ngayo muvuga iki cyo bita ituro ry'abahanuzi umuntu uri kuri bakino kiganiro tuzagira abantu gwe kizagira ku bantu igitambo ituro cy'ikuraho inyatsi na karande bese ibintu nk'ibyo gibyo niki mwabitubwiraho apostle inyigisho nyinshi niho twari tuvuze imbuto nizo zame ubundi Eliya hari ituro yasabye Namani ni Namani wenyine warizanye yego ndetse aranaryanga eh cyane ni Namani ubwe warizanye Eliya ati no Elisha aramubwira ati no ryigiguma Gehazi arari kurikirana ryamubuye na dufite abanyabibembere baba Gehazi ni be ariko ba Eliya ni bake ba Elisha ni bake ni ukuvuga ngo ituro ry'ubuhanuzi turyisabira ngiye kagusengera Imana ikagufasha ukumva washima Imana ni ku bwende bwawe ariko sinjye uko obrija ngo abone gusengeye nk'ikintu no kuko hari ufite ikibazo akeneye gusubizwa n'Imana kandi ntatura afite byenda nuna musengera gakira imigisha yizaza abone nicyo agushimira ku Imana gukoresheje ariko nutamusengera ntazabona ya migisha n'ibizaza aho rero nibyo birimita abantu benshi cyane izo ni nyigisho zitarizo gusa hari igihe muri bibiliya kuko Imana ikintu bita deliverance deliverance kubohoka bibamo revelation guhishurirwa ariko ntitubigira doctrine abantu bitiranya revelation na doctrine no kuvuga gute dushobora koko gusengana tugasenga pe Imana ikambwira ati Joel urabizi
hari ikintu bashize iwanyu bashize iwanyu munsi y'umuvu kandi babuheramo n'ibintu nibyo biriya bibazo mukunze kugira n'urugero si wewe ndavuga yego yego ariko turabisengera ariko vadituro urizane mu rusengero kuko bahamze mwituro ugashira ituro mu rusengero niribagiza yego yego ya myuka mibi wabikora bikaba ikibazo rero cy'abantu ahita bigira doctrine ariko iyo ari revelation yawe kugiti cyawe nta nubwo kuri jowe abantu bavuga ngo bibirizane mu rusengero ngo bari muzanye oya aho ngaho okay reka nemere none akavuga ati rinzanire sibyo niba mvuze ngo rinzanire irituro ejo undi naza James kongera nkabikoresha undi akaza kongera nkabikoresha mba nagiye mu buyobe kuko ku Imana ikemura ibibazo uyu munsi zikubikemurejo inkoni ya Mose yaciye mu nyanja kabiri urayibuka bageze imbere inyanja imaze gucikamo kabiri bagumwuma basanga ikiziba cy'amazi bitwa kitwa Mara Mose yakoresheje ya nkoni no inkoni yarayiciye mu nyanja kabiri Imana yamwiye ngo fata igiti kiri hariya cyari igiti kiri hasi cyaguye cyumye ngo kinagemo sinkoniye akinazemo icyabaye niki amazi aba mazima sinkoni yakoresheje Imana igira uburyo bwinshi Mose yakoresheje inkoni yo gukubita urutare ntiyinjikana kuko siko Imana ikora Imana yari yamubwiye ngo bwira urutare ariko kuko ya nkoni yayimenyereje arakubita Imana bati wakoze ibyo nakubwiye tuzinjirikana ibyo rero ndemera ko Imana ishobora kukubwira hashobora kuba ituro nk'iryo ariko namaka specifique si doctrine abantu babigize rero business ibyo koko bishobora kubaho rimwe na rimwe ariko kandi n'iryo turo yakagombye kubigira inzu y'Imana kuruta kubiryawe ku giti cyawe uribuka Yeriko bahasenya Imana aravuze ngo ibintu byose mu birimbure ngo ari kwizahabu ni feza ntimubikore mu bishire mu bubiko bw'inzu y'Imana kuki bitagiye kwa Yoshua byagiye mu nzu y'Imana ntibyagiye ahandi abantu rero barikunda cyane izo ni zambuto twavuga ituro ry'umuhanuzi si umuhanuzi uri Saul na Sauli bagenda na wa musore kwa bamenya ni bamenya bari basavye ni bo bavuze ngo nitugenda iwe imbokobo ntabwo ari bamenya bavuga ati muje ntaturo no nta naho ndetse twumva barana ni muhaye mo barabishatse kugita cyabone bibiliya ndikomeza ngo barari muhara risengera ni bo bavuze ati ariko turaja ku muntu w'Imana nta kintu twitwaje uwo ni umuco ni nkuko wavuga ati uriya muntu akazi gakora no gusenga reka mushire icupa ry'amazi iyo ni culture ni culture ni umuco wavuga ati reka mushire imbuto reka ngiyene nitwaje akantu go kurya donc ni wa muco mwiza ariko ntizakagombye kuba obligation aho rero abantu barayobye abandi cyane kuri ibyo bintu kandi tubone rero kubasaba bashumba bagenzi bacu kuko mwarahamagawe n'Imana mureke Imana idutunge mureke Imana idutunge ntidukoresha amaverse tuyacurika ngo niho tubaho oya ibyo ni ibinyoma izo mbuto sizabana b'Imana yego njewe nje mu buzima nahawe byinshi ariko narabyanga njewe nahawe ibintu byinshi cyane Imana ikambwira ngo ya amaturo sina amaturo nibirenza amaturo amazu nibindi Imana yarambwira ati byihore kandi tadi nabantu boroshye abantu bakome kaguhamagati ndaguha iriya imeble ya mazu cyangwa se iriya etage nabwiye tachimana yamuri simbivugiye kuko kugira ngo nigaragaze oya Imana imbabari kuko ibyo mvuga n'ukuri no kugira ngo bagenzi bacu namwe nabana mutwigiraho ntimuzakorere Imana inyungu ziri imbere inda iri imbere mukorere ubwami bw'Imana ibindi bikurikira ibindi bizabakurikira atari ugushakisha ngo mpimbe ibintu ariho umpa amafaranga oya yego mu muhamagaro wanyu mwaciye mu bintu bitandukanye harimo gutukwa
kwibasirwa na media kurwanwa nabo wita bene so muri Kristo nibindi ariko bigaragara ko bitigeze bibaca intege mwarakomeje mwagura umurimo none umaze kugera ku isi yose nirihe banga mwakoresheje ryatunya mudacika intege mugakomeza umuhamagaro ngo umukozi w'Imana uri mu bihe nk'ibyanyu uri kuhura n'ibintu byinshi ariko ufite umuhamagaro yumve icyabakomeje nawe akomere abashe gutera imbere nakomejwe niyerekwa nagize Imana inyereka uko nzakora umuhamagaro wayo nari ifite imyaka 16 inzamura umusozi ugoye cyane urimo amahwa n'amabuye ngeze ku mpinga ya pasanga mape yisi irambwira ngo kwa uzajya naha ungorera ikintu cyamfashije gikomeye nicyo ni gufokasinga kuri Yesu kureba kuri Yesu nuwampamagaye kandi iyo ngize ibibazo nibuka ko ari wa musozi ngizamuka kuko nageze hejuru pasanga karte yisi uwo muntu arambwira ngo ko wawurenze uyu musozi aha naha uza donc uzavuga ubutumwa anyereka globe yisi yose nzi rero ko nkizamuka uwo musozi sina ayo mahwa ni bene data ayo mabuye nabo tuvukana nabo dukorana ayo mabuye nabansebya nabantuka ariko nge intego yanye no kugera ku pinga yuri ya musozi icyo kintu kirangomeza cyane kureba kuri Yesu hari ibyo mwe muzi nibindi mutazi ariko igiye nikigera nzabyandika naciye mu bintu bikomeye kuba uyu munsi nda naciye muri Edusa apozo mona shakoze kibazo cy'amatsiko wewe. Mu bintu mwanyuzemo cyangwa bajakunguramo amagambo. Mu bintu babavuze. Urumva bavuze byinshi bitandukanye. Hari ikintu bigeze bavuga aho waruri nawe noneho kigutangaza kurusha ibindi cyangwa fati tibyo biturutse none. Beza cyaba ari cye muri byinshi bavuze. Oya bavuga byinshi. De kamane bavuze ku buzima bwanjye yego ko ndi gisambo bandika ko ndumusambaye yego bandika ko ndumupfumu nkorera satani ndumwiriminati yego bagashushanye n'amasanduku nyarimo hari nabavuze ko mwahuriye kuzima ko nize nakubwire ko tubana ahubwo yikuzima aho barabivuga yego bavuga ko ndwanya igihugu ibyo byose barabyandika ko ndi igipinga ndwanya igihugu bavuga ko nikubiye amaturo nikubiye itorero nifatiye abantu bavuga ko ndi igisambo nigiza yabandi kugira ngo nyembeho nta kintu bataravuga bagera naho batuka umugore wanjye batuka ibyo bintu byose birahaba ikintu cyambabaje muri byose cyangwa cyankoze ku mutima wa no gukweshoninga ko ndakorera Yesu kandi ariwe nkorera icyo nicyo gusa cyambabaje nabo ibindi byo kuvuga ngo nibye nagize gute uja muri konti urebe niba ni numbeshe ikintu hari uko wagiprove kandi aho naho nasanze ariho Yesu nawe hamubabaje muri Matayo 12 baramubwiye ngo ngukoreshwa na Belzebuli uwo munsi Yesu yaravuze ngo icyaha cyose umuntu akora azababarirwa ariko icyo gutuka umwuka wera ntazababarirwa kuko bari bakweshoninga character ye aho niyo nanjye nababa kandi abantu banzi abantu twabanye nasengeye nigishije nagize abo bari bo ndabasengera abakozi b'Imana bukeye gitondo kimwe ngo nkorera satani bagenda babibwira abantu icyo kintu kandi nticyambabaje kuko ari ukuri cyambabaje kuko bo bazi ukuri ariko baragira ngo bica imitima y'abandi aho niho na Yesu yavuge ngo icyaha cyose umuntu akora kirababarirwa ariko utuka umwuka wera mu buryo hari abantu bintera ikibazo nibaza amaherezo ya nibaza amaherezo icyo cyo cyari ikibazo gikomeye kuri njyewe nawe ibindi kutuka gitwaza wikorera Imana abakristo n'abapfumu n'abandi babandutse bo ntacyo bimbwiye ariko nkawe turabanye turaranye gukarago turasenze dufitanye amasezerano
bwacya ugashaka kunkoresha ibintu kandi ubona bitari byo nkanga kubera byenda kukubiswe nibibazo runaka kandi ugati ati ibi reka dushindiye turabagabo tugume mu gukiranuka ntiturye imitungo y'abakristo si yacu ugashaka kunkura warangiza byakunanira none ukavuga ngo wamenye ko najya gikuzima kandi twembi tubizira naragusengeye nkaguhigaburo ryera kagira gute umenye ko nje kuzima dutandukanye niba none hari nabyo turajya kuko undi wawe umudisipe w'umunyakuzimu nawe utariho abo rero nibo bantangaje gukwiza izo nkuru mu bantu icyo nicyo cyantangaje umunsi wari uri hehe umunsi ubona ibaruwa ikweguza nari muri America ariko nari nayimenye nari nyizi nari mu rugo rwanda nari nayimenye kuva ka none se babikora si bo bongera bakanyandikira ngo duyifaranga tukubwire uko bimeze nk'abihore bajya mu manama bo bakongera kunyandikira abandi ruhande bati dore ibyo twari ntibagira ibanga bati ntumire udufaranga nta mafaranga mba nge nabimenye byose mbere ibyo bateguraga byose narimbi ariko kuko mba nzi ko batari mukuri nk'abihorera yego nyuma rero yibarwa ibeguza RGB nk'urwego nyine rufite amadini n'amatorero mu nshingano yagize icyo itangaza ndetse yerekana ukuri mwakiriye gute icyemezo cya RGB Imana yagize neza muri iki gihugu ishiramo urwego rubasha gufasha amatorero n'amadini yego kuko RGB ni umubyeyi ikintu cyose cyaza n'umutekano mu kw'abanyarwanda iyo igomba kureba uko ikemura uwo mutekano ka RGB ni umubyeyi yakurikiranye ukuri isanga abantu bacha guteza akavuyo mu bintu bitari nti waba utari muri state ngo wandike weguze umuntu uri muri state nti waba uri mu bintu byawe watangiye kuva kera kandi waranasabye n'ubuzima gatozi bwabyo nubwo waba utarana bubona ngo uje kweguza umuntu ufite ubuzima gatozi bw'indi bindi ministere karagibi rero ni mu nshingano zayo kugira ngo izane umutekano n'amahoro aho ngaho kuko nanone uko bazaga ku rusengero yari menasi ikomeye hariho ibintu bikomeye kandi nka RGB abantu babashinzwe na polisi y'igihugu bari bubazwe batese ni gute abantu bava mu idini ryabo bashinze riba ari idini cyangwa itorero bakaza gutera ibindi atari nabayoboke baho mwarihe ko ari mwebwe n'uru Rwanda ku mwarubonye mwakoze iki rero yako zishingano zayo kandi ndayishimira cyane ndayishimira pe ikibazo cy'ubutinganyi ni ikibazo kiri gufata intera ikomeye ku ruhando mpuzamahanga ndetse no mu madini n'amatorero cyakuruye impaka zikomeye ese koko ubutinganyi ni ikintu umuntu avukana ese itorero ryo mu Rwanda rikwiye kwitwara gute muri iki kibazo ese nizihe nama mwatanga kuri iki kibazo muri rusange ubutinganyi ni ikibazo cyabayeho n'igihe cyakera cyane n'Imana yagiye ibanuka muri mwe igahana kubera igihe cy'i Sodoma n'i Gomora ndetse n'igihe cya Nowa nigiye cyano hari ubusambanye bukabije bw'abadayimoni bambaraga imibiri y'abantu bagasambanye bakobwa donc ibyo byose byagiye bivamo ingaruka mbi nigihe cyo kubami igihe himye umwami ndagira ngo ni Yosiya niba nibutse niba nibutse neza nawe yarwanyije ubutinganya bukuraho muri Isiraeli bagiye bahura n'ibibazo nigihe cya Ahabu na Izebeli burya basengaga Asheri barabagore igihe barangizaga kwiramya abagore ubwabo bararyabanaga n'abandi bajya kuri Baal noneho nabo barangiza ya mihango abagabo bagasambana ni ibintu byabayeho kugeza igihe Eliya yaje asaba ko imitima y'abana yongera guhura n'Imana isi yagiye irwana n'icyo kintu ubutinganyi si ibintu umuntu avukana ubutinganyi ni imbaraga za Satani zinjira mu bantu zikabateza ubusambanyi bw'ubwoko bwose mu nyigisho nigishije ubusambanyi bw'ubwoko burindwi ibyo birimo muri ubwo bwoko burindwi rero
abakunze gukurikira bareba aho nigishe ku deliverance hari ubusambanye ubwoko burindwe muri ubwo bwoko burindwe harimo niyo twita sodomi ari bwo ariyo ubutinganye ibyo ni ibintu rero biriho umuntu nabivukana ariko nizambaraga za karande zigukubita ukisanga wabigiyemo kandi zikakwemeza ko ariko wavutse itorero rero kubyifatamo muri ibi bihe byabikoraho iki dufite ibibazo bikomeye kuko abana basenga mu matorero yacu babiri kwabari ukubeshya kuva ko tutabafite dufite abakobwa dufite abahungu kandi nabana bacu basengeye no mayekodime na handi icyo tugomba gukora tuzakomeza tubigisha ko icyacyo gusambana ari kibi ariko noneho n'icy'ubutinganyi ni ubutinganyi sinzi ku bakobwa ko babyita ariko tubyita ubutinganyi zose kuko nta na vocabulary tubwira ambo nabakobwa babikora ari umuvumo bishiriraho tubibigishe abakene deliverance baze ariko ntituzabiruka bazaza mu masengero yacu nabo bajyariya kandi bihishe noneho nikibabaje gikomeye kuko societe yacu itabivuga cyangwa sitabigaragaza usanga umugore umukobwa ashingiwe cyangwa umuhungu ashingiwe ariko akagira kagahunga iruhande na kagakobwa iruhande ibyo bikaba nabyo ibindi bibazo kuko batinya kubivuga ku mugaragaro icyo tugomba gusaba ni ukugira ngo umwuka w'Imana bagenderere babebo bavugisha ukuri tumenye uko tubafasha yego kuko bakeneye gufashwa ntitwabata nabacu navuga ngo naye nabana ba tubegere tubaganirize tubasengere ababyemedimwe ariko hari abandi bo bumva ko ari bo ijana ku ijana abo ngabo barahangana tacyo twabakorera uretse kubasengera ariko ni kibazo dufite gikomeye itoro rigomba kwiga gusenga gusa ntituzemera kubutinganye buhabwa intebe mu itorero umutinganye azabe pasiteri abe umuyobozi abiki ashobora kuba umukristo wicaye mu ntebe twakwirukana umuntu mu rusengero kuko usengero ni iguriro abantu bose bazamo rero aho ntituzabyemera kwasengerwa yego hari abazabyemera ariko ngo ubugiti cyanjye cyangwa nabandi byenda tukiriho izo ntituzabiha umwanya yego amatorero menshi yubakira iterambere ryayo kubatera nkunga b'abazungu akenshi bakunda kwita abagira neza ugasanga aribo babubakira insengero n'ibindi ku kimwe muri za Unity Temple mwahisemo kutagira abatera nkunga b'abazungu yego cyangwa barahari simbizi ese kuba itororo rifite kubitoro rifite abatera nkunga mubona hari icyo byica mu mwimerere wivuga butumwa ryabo okay tacyo byica mu mwimerere wivuga butumwa gusa twashatse kubanza kwigisha abantu guhanga imana amaso kandi byo byabaye inyuma ya genocide kugira ngo abakristo bacu batumva ko abazungu aribo gisubiza cyane cyane ko n'amateka mabi menshi abantu duhura nayo yavuye muri ayo mahanga rero kongera kubwira abantu ngo mureke turebe hariya bo duhejeje mu byo twari tuvuyemo rero twigisha abantu guhanga imana amaso ku imana y'umubirigi ariyo mana y'umunyarwanda imana y'umwongereza niyo mana y'umunyarwanda niyo mana ishobora kugira umunyamerika neza yagira umunyarwanda icyo cyari icyambere bwari ubutumwa twabahaga icya kabiri bibiliya iravuga ngo gutangabira bitanga umugisha kuruta guhabwa nabo bakoresha imbaraga zabo batanga ubwenge bwabo amaboko yabo n'ubuzima bwabo batangira amafaranga yabo bubake niho Imana izabaha umugisha kuko mu gutanga niho tubonera mu mugisha ibyo yari principe ya kabiri twashaka kubigisha principe ya gatatu twashatse kwigisha abantu bacu twashatse kwigisha kwizera bizere ibidashoboka bizere bamenye ko Imana yakikorera mu kwizera kungana n'akabuto ka sinapu gakuraho imisozi kandi ibyo twabigezeho yego twabigezeho biringiye Imana nibo bubatse itorero nibo bubatse nayo hanze bakoze ibintu bikomeye cyane ubu rero waza kudufasha ntiyabona wahera kutubwira ngo mukore ibikugira ngo mbakorere ibi twavugana yadufasha tukaki ubu nta imfashanyo yaza yose twayaki kuko ibyo twifuzaga twabigezeho nta kibi rwose kubafite abatera nkunga bo hanze ni na byiza n'ubundi nta wigize natwe ubu rero turabakeneye abatera nkunga nibaza tuzabakira rwose ariko hari urufatiro turiho twiringira Imana twizera Imana kandi tumenya ko Imana yaba ariyo yacu urumva wabuje kudutera ingabo mu bitugu ariko atari ukudutegeka yego
mutangira umwaka ubwo mwari muri BK Arena mu gitaramo cyahabereye mwavuze ko umwaka wa 2023 ari umwaka wo gusimbura yego umwaka w'ibyiza ariko iyo witegereje ubona ko uyu mwaka utangiranye namakuru atari meza intambara y'Uburusiya na Ukraine aho iyo burasirazuba bwa Kongo inzara izamuka ry'ibiciro itakarara kagirya gaciro kifaranga nibindi bigaragaza ko uyu mwaka ushobora kuzagorana ibi mu bihuza gute no kuba uyu mwaka uzaba uwo gusimbura nibyo nkuko bivuze muri analyse zawe n'ukuri ekonomi y'isi uwe ekonomi y'isi izamanuka cyane ndetse bihugu byinshi barabisaba gutakaza gaciro kifaranga byabyo Banki Mondiale irasaba ibihugu byinshi kudevaluwa amafaranga kubera ko ekonomi yaraguye narimo ngurikira amakuru ubushinwa bufite inflation bwaraguye cyane gatatu kwijana mu buryo bumeze nabi kandi ni ekonomi yaba irimo izamuka Amerika iri mu bibazo bikomeye narimo ngurikira amakuru mu Budage Ministre w'Ubudage we yavuze ngo nta resesiyo bazagira muri 2023 ariko ndi bishoboka bari muri Union Europeen intambara y'Ukraine yonyine Ubudage kubanga kohereza imbunda zabo kugira ngo tujure ekonomi yabo ikomeze kuba maintenance barabasaba kohereza share hari ariko banze nuko ngo uyurebesha y'amaso analyse zose haba muri politique haba muri ekonomi haba muri sociale ibintu ntibimeze neza pe Imana ivuze rero ngo uyu numwaka wo gusimbuza uruhare ruri n'ubw'umuntu ni wowe nanjye iratwifuriza nubikora ibyo izabikwa wewe nuhita uyu munsi ngo ngiye gusimbuza ibi bibyiza sinzongera kuvuga nabi umuntu umbwiye ndamubwira ikiza uzabusimbuje ikintu nuhamya muri wowe ukavuga ati no sinemera ko ndi umukene ngo umukene avuga ko ari umukire ugasimbuza iyo mitekereze y'ubukene mu mutwe wawe ukayakira mu Imana izabiguhera mu mugisha nusimbuza umuvumo umugisha kavuga ati no karande yiwacu ndayanze uyu mwaka nakiriye umugisha Imana izabikora ibi bizakora kuri babandi bagendera muri ayo mahame ntabwo navuga ngo ni nationi globale ni ku muntu wa wundi wizeye Yesu niyemera gusimbuza ikintu akiyambura umwambaro ushaje akambara umushye agakuramo vino ya kera akashyira munshi amagambo mabo agashyira mu mezi ugagenda usimbuza mu buzima bwawe uzabona ibitangaza by'Imana ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane turimo tugenda dusingira umusozo w'ikiganiro tugeze mu cyo umuntu yakwita ngo ni akantu nakandi cyangwa utuntu utundi ho gatoya mu buzima busanzwe Apotre Gitwaza akunda cyane imikino nuko tumaze iminsi tubibona gusengera abakinnyi hari umwiherero mwakoranye n'abakinnyi hari muri hotel imwe hari mu mugi mu babwira Parkin Hotel mubabwira uburyo baba batsinzi no kurushaho kandi bakanaharanira iby'ubwami bw'Imana ndetse ku cyumweru mwaje no kubasiga amavuta mu buryo bugiye butandukanye umuntu akibaza Apotre Gitwaza akunda sport ubundi ni hi kipe afana mu Bwongereza aho gatoya wimbe mu Bwongereza reka muri Premier League kuko niyo abanyarwanda dukunda kureba cyane iri ya Premier League namwe mugira kipe mufana wenda burya mfana Arsenal mfana Arsenal kandi no kuva kera nayikundishijwe n'umusore witwa Thierry Henry Thierry Henry yari umukinnyi mwiza cyane mu Faransa ako umumeti ndagira ngo afitanye n'amasano nabiragura ya yatumye nkunda Arsenal anayivuyemo nakomeje nyifana nyikunda ndayikunda cyane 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 kuri aba bakinyi bacu bubu Imana imbwira ngewe ko ibizakorera mu Rwanda harimo no kwizamura mu buryo bw'imikino muri ya miso zirindwi mu buryo rero aho iminsi igeze navuze ko tutatahana igikombe nako kuvuga ariko uwabonana n'aba basore tukasengana nabo amahirwe yabo Imana ikayongera tukaboostinga amahirwe yabo ndabishyigikiye cyane ko mu mikino yari yo yose yaba amagari yaba ya basket nibura nato tuzagira igikombe dutahana umusomo nicyo kindimo baheshishemo igihugu hari abakinnyi babiri baba star ku isi usanga abantu benshi ba bafana umwe cyangwa bagira uwo baprefera cyane hagati ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi aprefera de cyane ngiye kumena amabanga yanjye ariko nakunda mprefera Messi ko bw'impamvu ebyiri Messi yavukiye muri Argentina
Ronaldo yavukiye muri Portugal ndagire Espagne Portugal Portugal umwe yavukiye mu gihugu gikenye nundi gikize Messi wavukiye mu gihugu gikenye akagera hariye numva afite amahirwe menshi yo ko namufana kuruta wavukiye ahantu hagezweho icyakabiri uriye mwana anako uriye musore bari bazi ko azapfa haba mwizereragamo icyizere kubera uburwayi ikindi nabigisha be bari bazi ko atazava mu muntu umuntu utari ufite icyizere cyejo n'abantu batari bagifitiye imana yamukuye mu muntu komeye ariko runa uriya wundi runa Ronaldinho uriya we yavukiye mu miryango myiza n'icyizere cyari gihari uriya rero nicyo mufanira cyane akanyuma ku cyumweru habaye amasengesho yo gusengera igihugu namwe twababonyemo ndetse twabonye abashumba benshi barapresiye cyane banakunda imvugo nyakubaha perezida wa Repubulika Paul Kagame yakoresheje ubwo yaravuze ati mwebwe muhora musenga ariko burya nanjye ngira se byo bwanjye nsenga ati kandi twese turangana twabonye abashumba benshi babyapresiye baranaseka mubo twabonye babishimye namwe murimo mwatangajwe n'iki mwaririye ajambo rya perezida ubundi nuko abantu dutekeza ko bakorera imana ari abo mu idini ariko twe muri zayo nitwarabirenze tuzi imisozi irindwi perezida numwa potre ku musozi wa politiki yes kandi iyo uri ahantu ugira kuvugana n'imana yagushize biriya ni ibintu correct kandi byukuri no kuyinda imisozi abayiriho bagira kubavugana n'imana rero ririya jambo perezida yavuze yaje ari ijambo rikonfirma abantu ko kuba pasteur ibyonyine atari ko kuvugana n'Imana iyo uri mu nshingano runaka uri ku musozi runaka w'idini wa politiki wa business wiki ugira kuvugana n'Imana yahagushize buriya president yavuze ikintu gikomeye cyane kandi ni inyigisho ikomeye yakwigisha imisozi iyi misozi yose tuvuga ko ari irindwi twarabishimye cyane ariko ubundi apotre perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ni umuntu ukunda kuvugwaho n'abantu mu buryo butandukanye bitewe cyane cyane n'ibikorwa by'indashyikirwa cyane yakoreye u Rwanda mu gihe nyuma cyane ya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ubundi nkamwe iyo mu musengera kuko musengera u Rwanda muvuga ko mu rukunda kenshi yego usengera perezida ubundi perezida umubona ni muntu ki kuri wowe ho gatoya wenda rashango mena mabanga yange nawe ariko nacyo ndeka nivuge eduke president no mu visionnaire umuntu ugira vision no umuntu ukomeye umuntu ureba kure kandi ntarebe kure akemeza abantu kuhareba ndetse kuhabajyana akenshi abantu bagira ngo umuntu arabagora ariko nuko bababone ibyiza imbere bo batabona rero kubakurura ngo abajyaneyo nicyo kivuna abantu ariko umuvisionnaire ni kwamere wawo burya umuvisionnaire ntiyitekereza areba nyamwishi masa y'abantu uko niko president iyo tumusengera rero dusaba kugira ngo vision afite izagerweho n'abanyarwanda bazayigereho ni munyemerere tubashimire cyane kuba mwaduhaye uyu mwanya mu gukatuganiriza Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera abayo bayikorera ibahereza umugisha cyane kandi ni mutagwisariza zabona umusaruro turasoza n'ubundi mudusengera kugira ngo iki kiganiro kigende gikore icyo Imana ishaka mu mitima y'abacyumva mu izina rya Yesu ndagira ngo mbashimire njyewe kandi nshimire na televiziyo yanyu kwihesha agaciro abakozi b'Imana ntisebye abakozi b'Imana ntisebye itorero ntisebye abantu aho bwirubaka Imana igwa mu gihe kandi murakoze kudutumira kugira ngo tubashe kuza kuri iyobokamana TV murakoze Mana turagushima ko wabanye natwe muri ikiganiro turasaba ngo bazacyumva bose mwami bazacyumva no mutima urukundo n'urugwiro n'ubwenge no kumenya ubagiriye neza urakoze kubwa nyiri televiziyo Joel ndetse nabo bakorana n'umuryango we na famiye ye ubagiriye neza iyi televiziyo izagere kure izamamare izagere mu rundi rwego nuko abadufashe gutegura ibiganiro bose ababigizemo uruhare abakameramen abalbo turi kumwe bose abateguye studio ubaho umugisha nuko ubuntu bwa gukomeza ububane natwe
n'abazadukurikira bose ubagirie neza mu izina rya Yesu.